Yaravuze ngo iyo abavandimwe bishyize hamwe, ntaho Sekibi yamenera barimbura. Iyo twishyize hamwe, ntaho Sekibi yahera aturimbura. Binyibukije rya jambo rivuga ngo iyo abavandimwe bashyamiranye bakicana, umucancuro asigarana ubutunzi bwabo. Bimeze nka bya bindi by'intozi z'umukara n'intozi z'umweru zari mu icupa, zibanye mu mahoro rwose, nta kibazo na kimwe gihari. Igihe kimwe haza umuntu rero, afata rya cupa araricugusa cyane, bya bindi bibi cyane. Mwibuke ko intozi zari zibereye mu icupa, zimwe ni umukara, izindi ni umweru, nta kibazo na kimwe zagiranaga. Ariko umuntu aturutse ku ruhande, acugushije icupa bya bindi bibi cyane. Amaze gucugusa icupa, za ntozi zahise zitangira kurwana hagati yazo, zitangira kuryana. Iz'umweru zahise zikeka ko umwanzi wazo ari iz'umukara, iz'umukara nazo zikeka ko umwanzi wazo ari iz'umweru, kandi mu by'ukuri umwanzi wazo wa nyawe ni uwacugushije icupa. Uwacugushije icupa wari aho ku ruhande, arimo arazireba zirwana, zicana, yabikoreye ubushake. Hari igihe rero abantu bashyamirana hagati yabo bapfa ubusa, kandi nyamara umwanzi ni uwacugushije icupa, arimo arirebera umukino rwose, arareba abavandimwe bamarana, tukarwana dupfa amoko, tukarwana dupfa amadini, tukarwana dupfa umuco, tukarwana dupfa ibi na biriya, nyamara hagati yacu nta kibazo kirimo, nta mwanzi wundi urimo hagati yanjye nawe. Ahubwo umwanzi ni uwacugushije icupa, wakuzaniye iryo dini rituma uhangana na rigenzi ryawe, niwe wacugushije icupa ngo ntimwashakana mudahuje idini, ngo ntimwashakana umwe aturuka aho undi aturuka hariya. Uwacugushije icupa arimo arabireba, agaseka, akamwenyura, kubera ko murimo murapfa ubusa. Muri mwe hagati yanyu nta mwanzi urimo, umwanzi ni uwacugushije icupa. Murimo muramarana rero, kandi nimwicana mugashira, uwo wacugushije icupa niwe uzasigarana ubutunzi bwanyu, azabahanganisha mu marane. Iyo abavandimwe bishyize hamwe rero, ntaho umubisha yamenera. Ariko iyo bashyamiranye, umubisha aranezerwa cyane, kubera ko nibicana ibyabo bizasigara mu maboko y'uwo mubisha wacugushije icupa, azasigarana iyo mitungo. Nimurwane, mwicane, bashyingure ubutaka, n'ubundi buzasigara mu maboko y'uwo nguwo wabashyamiranyije. Mupfa amadini, mupfa amoko, mupfa umuco, mupfa ibi n'ibi, ucugushije icupa azasigarana imitungo yanyu.